Kristo akuzwe bavandimwe, tariki ya 30 z'ukwezi kwa karindwi. Kiliziya iduhamagara guhimbaza mutagatifu Petero Kirizologe. Petero Kirizologe akaba ari umwe mu barimu ba Kiliziya mu ba mbere cyane, kuko no yapfuye mu gihumbi muri 451 31 z'ukwezi kwa karindwi 1951. Kirizologe yari umwepiskopi wa diyosezi icyo gihe yari ikomeye ya Ravenna mu Butaliyani, hari nyine habaye mutagatifu Apolinari n'abandi. Yakomokaga mu murwa witwa Imola, yari umudiyakoni noneho umwepiskopi w'uriya mugi. Icyo gihe wari umugi ukomeye cyane, kuko niho umwami w'abami wayoboraga mu gice cy'uburengerazuba yari atuye. Uyu munsi mujyi wa Ravenna iyo hageze byose urabibona. Noneho umwepiskopi kwita Imana, Musenyeri Ursula amaze kwita Imana, papa rero anoma uwari umudiyakoni muri iyo diyosezi witwaga Petero, waje guhimbwa irya Kirizologe, bivuga nyine umuntu wa ijambo rya Kirizologe, ijambo rya zahabu, ijambo rya zahabu, kuko yari azi kwigisha cyane, akagira amagambo nyine y'Imana ameze uko nka zahabu. Nabo bamwise Kirizologe, noneho bamujya rero umwepiskopi, aza kuba rero n'umujyanama ukomeye nyine nka papa Leone ukirangirire. Kirizologe yaba umwepiskopi mu gihe cyiza, yari afite n'izina rya Petero, ku buryo noneho mu kwigisha ko yazanye abantu benshi cyane mu guhinduka no kwemera inkuru nziza y'ingoma y'Imana. Muri iki gihe turimo rero mu kwisoma mutagatifu Petero Kirizologe, dusabe nyine Nyagasani ngo abyutse muri Kiliziya abantu benshi bafite amagambo ya zahabu, ayo magambo avuga Imana, ayo magambo agaragaza urukundo dufitiye Imana, ku buryo n'abandi bayumva bose bavuga bati koko reka tugane Imana, kuko Imana yacu nzima, Imana yacu n'umubyeyi. Muri ayo magambo rero mazima tugomba kwamaza, ni ukwibutsa ko ubuzima bw'umukristo muri iyi si burangwa nabwo nyine n'igihe cy'ibyishimo, nyamara bukanazamo n'igihe kibo kwiyunga n'Imana cyo gusaba imbabazi, mukanazamo n'igihe wenda cy'imibabaro nyine n'igihe cy'ibyago. Ntabwo rero bitangaje kubona Imana muri uwo mushinga yarateguriye muntu no kugena ibihe by'iminsi mikuru, ibihe byo kwisubiraho, ndetse n'ibihe byo kwibuka ko twese duhita muri iyi si tukaba dufite iyo tugana. Nicyo rero aya masomo tuzirikana uno munsi atubwira. Irya mbere yo mu gitabo cy'Abareviti, igitabo cy'Abareviti umutwe wa 23, nabagira inama yo kusoma wose, kuko ni ukutubwira iminsi mikuru yo muri Isirayeli n'icyo igamije, n'impamvu Imana ihitamo ko umuryango wawe wagira iminsi mikuru. Ivanjili ya 48 iratubwira ngo Nyagasani rema muri njyewe ibyishimo, ariko noneho undemere n'imbaraga zo kugukorera. Naho Ivanjili ya Matayo 13:54-58, ni Yesu nyine ujya iwabo akigisha abantu bagatangara gusa, ariko bigatuma natakorera ibitangaza, kuko nyine mu by'ukuri yabaye nk'ucibwa intege no kubona ab'iwabo badashaka kumwakira uko ari. Iminsi mikuru rero amahanga yose, ibihugu byose, ndetse wavuga uti n'uduhugu twose turangwa n'ibintu by'ingenzi, ari byo kugira amategeko, bakagira ingabo, bakagira n'umutegetsi mukuru, ariko akaniyongeraho ko bagomba kugira iminsi mikuru, ibihe byo gukora n'ibihe byo kuruhuka. Akenshi iyo iminsi mikuru ifatira ku bintu byabayeho cyangwa se ku bintu biriho, akaba ari iby'abantu bakomeza. No mu Isirayeli nuko byagenze, ariko Isirayeli ikagira n'umwihariko kuko bafataga n'iminsi mikuru yari isanzwe yubahirizwa n'abandi, bo bakayiha isura yo kuvuga cyangwa se yo kwerekana ko ari Imana yavuze ngo umunsi mukuru uyu nuriya
uzajye ubaho. Ibyo nibyo dusanga muri iyi minsi mikuru tuzirikana kuri igitabo cy'umutwe wa 13 w'igitabo na 17 w'igitabo cy'Abaleviti. Abatubwira iminsi mikuru y'ingenzi yo mu muryango wa Isirayeli. Uwa mbere ukaba Pasika. Pasika bisobanura igihe Imana yambukije umuryango wayo iwukura mu bucakara bw'ibyaha na ku bucakara mu Misiri ikabujyana mu gihugu cy'isezerano. Kuri twe Pasika igahinduka Imana muri Yesu Kristo idukura mu bucakara bw'icyaha ikatwinjiza mu buzima buhoraho. Uwo munsi wa Pasika kubera ko ni ingenzi cyane kubera ko ni umunsi Imana biboneye ko Imana yabo bari kumwe kuko yacinzira aho batekereza ko nta nzira ishoboka kandi bakamuka bakagira mu gihugu cyabo cy'isezerano. Ngo ni umunsi mukuru mwagomba guhora bibuka. Ariko hagakurikiraho n'iminsi imigati n'iminsi irindwi y'imigati idasembuye. Bagomba kurya imigati idasembuye. Mu by'ukuri imigati idasembuye se ni ukuvuga iki? Ni wa mugati yari imigati y'abagenzi, yari imigati y'abashumba, niko nari ngiye kuvuga, y'abantu bari mu butayu badafite igihugu bahora bagenda. Uko akenshi batagomba gutegereza ko umugati ugomba kubyimba bashyizweho umusemburo, ahubwo bakawushyira mu mazi bakawurya gutyo, bakabikaba ari igihe cy'iminsi irindwi cyo kuzirikana ko habayeho igihe batagira aho batuye, bakaba bagomba kujya bibuka uwo munsi mukuru. Hakabaho iminsi mikuru ngo y'amahundo ya mbere, kuvuga ngo niba barabaye babayeho bazerera, noneho bakaba bagize batyo bakagera mu gihugu, ihundo rya mbere bagomba kuryegurira Imana. Kuvuga ngo mbere yo kujya gusarura cyangwa kujya kurya ibyo bafite, babanze babyeguhira Imana, bashimira Imana kuko ntabwo bakiriya inzerezi, ahubwo noneho babonye igihugu aho bashobora kugenda bagatura. Icyo ni ikintu gikomeye cyane, nkuko bitwibutsa ko natwe mbere yo gufungura, mbere yo yatubwira tuti byose n'Imana tubikomoraho tukayishimira, tukayisingiza. Ariko kenshi turayibona kwa ngo ni imbaraga zanjye ninjye wihindi. Nigeze njya ahantu noneho utaye noho tukora isengesho mbere yo gufungura, abantu bambwiye ati padiri tera isengesho mbanza riteye, nongeza ati ntabwo ndagushimira Imana kubera ifunguro uduhaye. Noneho umugabo aravuga ati ariko iki ni igitangaza, iri funguro se umugore wanjye waritetse? Iyo Imana ibije mwite. Urumva iyo sura nyine yo kumva ko ni ibyacu turi kwikorera, ntabwo tubona uko ikimana ije kubikora, ariko taduhaye imbaraga ngo duhe ubushobozi, duhe n'ubutunzi, ibyo byose ntabwo byashoboka. Ngushimira Imana rero kubera ibyiza byose itugenera. Umunsi mukuru w'isarura, umunsi mukuru w'umuganura, umunsi mukuru w'isarura n'umunsi mukuru w'umuganura, nabaga ari iminsi yo guhimbaza nyine Imana, kuko umuryango waho wose udafite ubutaka, udafite n'aho utuye, noneho usigaye uhinga ukeza, ugomba kugira umwanya wo gushimira Imana. Ibyo nyine urimo usarura. Ni ikintu cy'ingenzi kwibutsa ko niba utari ufite akazi ukakabona, ugomba kujya unavuga uti Imana byose niwe mbikesha, noneho reka ntange. Niho ryaga ni gutanga icya cumi bikomoka. Hari ibintu Imana yaduhaye, hakaba hari n'abitangira ubwo butumwa bwayo muri iyi si. Icya cumi ni ukugira ngo dushimire Imana, ariko Imana ntabwo ikeneye ayo mafaranga, ariko abo yashyizeho kugira ngo batugezeho ijambo ry'Imana bo bagomba kubaho. Ariko naho dukorera za kiliziya, naho dusengera, hakabaho byose bigaturuka muri ibyo nyine byinjira byo gushimira Imana. Hakaba rero igishimishije cy'umuryango wa Isirayeli ni uko habagaho iyo minsi mikuru yo gutakarwa no kwishima no kubyina no kugira gute, ariko hakabamo n'umunsi mukuru w'imbabazi, umunsi mukuru wa Yom Kippur, umunsi mukuru wo kwakira imbabazi z'Imana. Kuko nk'abantu icyo duhuriyeho burya ni ugucumura, ariko abagira Imana bemera ko Imana ari inyambabazi n'inyampuhwe, ko nta kibi dushobora gukora gishobora guhanagura imbabazi zacyo. Tugomba rero kugira n'umunsi wo kwakira izo mbabazi z'Imana, tukazisaba dukomeje, kugira ngo Imana nyine iyo nk'umugenga wacu ishobore kwa muri twebwe ibikoreshere nyine izo mbabazi zayo. Ariko rero niba dushima Imana ko itugira imbabazi ikatugirira n'impuhwe, tunashimira Imana ko iduha aho tugomba gutura. Ni wa munsi mukuru w'amahema rero. Aba bahoze bari mu butayu
baranabikoraga mu muco wa Kiyahudi muri igihe cy'amahema bakongera bakajya kurara mu mahema kugira ngo abana bati mwabana mwe bikira ni uko abakurambere bacu babagaho none Imana yatugiriye ubuntu yaduhaye amazu ariko mwibutse ko twabanje kuba mu mahema Imana rero ngo igashyiraho n'iminsi ibyo bintu byabihimbarizwa iyo siyo mu mateka ya buri munsi hano ugenda uvumbura ko mu mico bagiye banyuramo nayo bari bafite ikintu bahimbazaga gisa nk'ibi ngibi ahubwo bakagenda biha indi sura navuga nti bava ku byose bikomoka ku Mana ese barabeshyira Imana oya kuko ibitekerezo myiza yose ku muryango w'Imana wa Isirayeli yabaga ari igitekerezo gikomotse ku Mana ahubwo bavuga uti nkawe w'umukristo iminsi y'Imana uyihimbaza utuyibahiriza ute ariko si iminsi yawe kubuntu bw'Imana uyibuka ute ukayihimbaza ute guhimbaza umunsi Imana ngiye twumvisha n'impamvu nyagasani Yesu Kristo aza gukora ibitangaza muri twe gushimira Imana nicyo iyi minsi mikuru isobanura nibwo byo tuba duhaye bwo kugira ngo dushimire Imana ibyizi dukorera ariko bikaye impamvu yuko iza kudukorera n'ibindi bitangaza byinshi kubera kubona ko ibyo yaduhaye dushobora kubiyishimira abaturage bikafaye no mahezi yavukaga nta gitangaza yabakore kuko gushimira Imana ko havutse umuntu w'igitangaza ari nyagasani Yesu Kristo ahubwo yaraza akabigisha ngo bagatangara gusa ngo urasi mwene kanaka noneho bigasozwa nta n'igitangaza kimwe bakorewe kubera ko nyine batari bemeye ko Yesu Kristo nk'Imana ari buje kurangiza byose muri bo natwe rero mvuga nti kuri uyu munsi dusebe nyagasani ingabire yo kubona ibyiza yadukoreye ariko twongereho no kujya dushaka igihe gihagije cyo kujya gushimira Imana no kuyisingiza cyane cyane ku minsi mikuru twitabona iminsi mikuru tugezwe na Kiliziya tumenye ko atari umuhango gusa ahubwo no kugira ngo nitumenye ibyiza Imana yadukoreye natwe dushobore kwitangira abandi dushimira Imana ariko tunashobore kwakira indi migisha ikomokaho kubera ko nibyo yaduhaye twashoboye kubishimira Imana ibaha umugisha.